abo bantu babivugaho ubwo sinza ako kazi bakora ngo ni kuko akazi kose ushaka kuri agakora ubwo buriya niba babikora hari abakora ubwo buzi ubwo nibwo baba bashatse bakunze naho muri Amerika ubuzi burahari bwiza ewana akazi kose ushaka kabisa uragakora kandi amamodoka mfite imodoka ngira ngo wayibonye iyo najemo ndi busigane kuri airport nkajya mu kazi ewa ni amatoka ni yanjye nanayiguze cash 12,000 cy'amadolari abanye tapisi ako musanzwe twa mahoro mahoro tubabonye mugenda turavuga ati byanze bikunzo yashobora kuba ari umuntu wacu muri East Africa kandi tubona yuko akora akazi gashobora kuba atarutuza abantu muri East Africa ukunze gukora ari benshi ukomoka hehe? Ankomoka muri Afrika mu Rwanda ndi umunyarwanda kazi. Nibyo se koko ukora mu bintu bijyanye n'indege? Cyane mbikoramo ariko mbitangiye vuba mazemo nk'amezi atandatu. Ntabwo ari igihe kinini igihe gitoya cyane. Amezi atandatu ni akazi urebye muhuramo muri benshi hari abantu bandi uzi bagakoramo wenda waba uzi mu banyafrika ntawe nzi mu bantu bavuga ikinyarwanda ntawe ndabona ni ngenge nyine kandi maze kugenda mu bihugu bitandukanye ariko ntawe ndabona wenda abandi bashobora kubakora mu madega atandukanye ariko ntawe ndabona kugeza ubu tubwire abantu bumva yuko ari ibintu bigoye birashoboka ko umuntu yabikora wowe wabigezeho ute n'inzozi zakujemo gute turagira ngo uduhe inkuru tubwire twumve ko n'undi mwana mutoya cyangwa se n'undi muntu wabyifuza ko yava kubigera kuko mbona benshi babitinya ngiye maze kujya mu ndege inshuro nyinshi sinkubeshya ariko ntabwo ndahura n'umuntu mu ndege w'umotesi wo muri wiwacu muri biriya bihugu byo mu Rwanda cyangwa se i Bugande cyangwa se Kenya cyangwa se Congo oya birashoboka cyane nta kigoye kirimo icya mbere bisaba kwigirira icyizere kandi ukumva ko ushoboye naho ubundi nta kigoye kirimo ndagira ngo umbwire mahoro wabigenze mu teme inkuru yose umbwire ukuntu wabigezemo kuko hano muri Amerika uhamaze igihe kingana gute ku cyo utagiye mu tuzi nka turiya dusanzwe cyangwa se ugiye kwiga oya amashuri nyine nayo narayize ariko nge nashakaga akazi katarangira akazi gahoraho ku buryo nta kwicara kuko ntabwo nkunda kwicara nkunda akazi kata mbese ewan akazi gahoraho katazigera kagira kajya hasi kuko kano kazi buri gihe karazamuka umushahara barawongera uko umazemo amezi imyaka bagenda bongera so niko kazi nabonye kandi mbona ko ngashoboye kandi ngakunze naragakundaga cyane Icyongereza abantu bakunze kuvuga si icyongereza muvuga mara n'ikiba kigoranye ntabwo kiba kigoranye cyane nibisani nyine gake uzi mbese ewana igirira icyizere byose birashoboka harya urambwiye ngo umazemo amezi atandatu umwaka ugiye kuzura ariko ukabona ute ukabona akazi keza cyangwa ewe ni akazi keza ubonhiramo n'abantu batandukanye umenyana n'abantu batandukanye abapilot muramenyana benshi ewana nanjye iminsi mike nzaba ndi kuyitwara ahubwo ni akazi keza cyane aha mu minsi iri imbere nawe uzaba uri gutwara cyane ndagira ngo umbwire wumva wakomeza kubyiga ukagera naho gutwara koko nk'uko wari ubivuze cyane cyane kuko bariya n'abapilot benshi baba barabaye aba fly attendant abenshi umaze kugera mu mijyi ngahe hano muri Amerika kubera aka kano kazi kawe maze kugera muri myinshi cyane I think no next year nzatangira kuzajya njya no muri Afurika kuko narabisinyiye ko nzajya ngerayo ariko imijyi maze kugera muri Arizona Miami Las Vegas Philly Greensboro Lexington ntoye ni henshi cyane no muri Canada ufite umugabo ubwo si ubwo umva mba ndi bize ewana ariko wiyaminiye waranazi
nibyo mvuga ubu ngubu nibyagorana akora n'umugabo ukora kano kazi oya nta mugabo mfite one maybe mu missi mike ariko nago bigorana umugabo yakwemereye agusupporting abundi kintu tuba dukeneye nkatwe baba fry attendant tuba dukeneye support umuntu dusupporting atubwira urashoboye keep it up apa na muntu ducineke so umugabo wanje rero nizera ko nawe azabikunda ngira ngo mahoro wenda uje hari iminsi hari inkuru zimaze iminsi zitambuka kuri YouTube zivuga yuko abantu mutuye muri Amerika ngo mukore utuzi tuvunanye cyane mugasanga murakora ngo mutuzi wenda mugaburira inkoko cyangwa se mureba imbwa cyangwa se ngo nago mutunze amatelefone yanyu ngo ama iPhone mufite na ideni ngo na modoka ibyo bintu bivuga hiki abo bantu babivuga ahubwo sinza ako kazi bakora ngo ni kuko akazi kose ushaka kuraga ko ubwo buriya niba babikora hari abakora ubwo buzu bwo nibwo babashatse bakunze naho muri Amerika ubuzu burahari bwiza ewana akazi kose ushaka kabisa uragakora kandi amamodoka mfite imodoka ngira ngo wayibonye iyo najemo ndi busigana kuri airport nkajya mu kazi ewa ni amamodoka ni yanjye nanayiguze cash $12,000 by'amadolari iPhone ewa yego ushaka fata credit ariko ntago ari bose ndagira ngo tujye no kuri icyo ngicyo iPhone ishobora kubigura nk'1,500 cy'idolari ayo ni amafaranga ushobora gukorera mu gihe kingana gute biterwa n'akazi ukora ndavuga nkawe turi kuganira ubu ngubu nkanjye I think ibyumweru bibiri cyangwa kimwe iyo nakoze overtime iyo nakoze iminsi itanu ama overtime icyumweru kimwe muri rusange ubona ko ngira ngo nta iPhone igura $1,500 $1,200 ubwo nari ndengejeho ngaho wenda kugira ngo twumve ni ukuvuga ko umuntu uri muri Amerika mu byumweru bibiri ashatse yabaguze iPhone nshyashya ewe cyane mu byumweru bibiri wiguze kandi yawe ku mafaranga yawe kuko icya mbere ntabwo wikuremo ubunebwe ukore muri Amerika bashaka abantu bakora kandi hari ubuzi bwinshi butavunanye bworoshe cyane ni ukuvuga rero iby'abantu bavuga yuko ibintu byose ari abantu babikorera ku makredi ntago aribyo ubundi umuntu afata credit iyo abishatse nabwo iyo utabishatse nta credit nimwe ufata biterwa n'abazifata ahubwo nibabireke bakore bareke kuzifata none se nk'abantu usanga bagiye mu Rwanda ukumva barashaka kumvisha abantu bari mu Rwanda yuko abantu babayo hano cyangwa se abantu baba hano muri ngira ngo abantu muri kumva izi ni za kajugujugu ziri kugenda hariya hose murazibona aho turi ni ku kibuga cy'indege nakubeshya kuko murabona hano nini inyuma ye hari indege abantu bavuga yuko ugasanga umuntu avuye hano muri Amerika agiye mu Rwanda ariko arashaka kwemeza abanyarwanda yuko ngo muri Amerika ngo abantu bahatuye babayeho nabi na barakora utuzi tuvunanye nta modoka zabo ubwabo bwite bagira naki ibyo bintu wabivuga hiki maho oya ahubwo abashaka kuza muri Amerika kabisa baza ko na Amerika ni igihugu cyiza gifite opportunity nyinshi ugomba gukora akazi kose ushaka icyo ushaka kigeraho waba umupilot waba umufrayer attendant waba umuganga waba umusirikare umupolisi ewana nta nubwo icyiza cya Amerika ntabwo bavuga ngo uri umunyamerika uri umunyafrika ufite amafaranga ntawe ufite abantu bose barangana that is a good thing na bya bindi byo muri Afurika umusore afite akamodoka akajya gutereta inkumi oya ubundi cya mbere wenda iki aba wenda icyo navuga igire wowe ureke kubesha niba nta modoka ufite vuga ati ntayo wenda niba nakunze umukobwa ntubeshe mu bwiza ukuri kuko nkanjye mu by'ukuri ntago ngiye ntago undi muntu umeshe si no kuvuga ngo wenda nashaka umuntu ufite amafaranga oya amafaranga abireke ariko aba afite urukundo ya nagukunze cyane ukuntu wabivuze ngo umuntu aba afite urukundo hari byinshi abantu baganiraho hari na byinshi abantu bavuga nifuza kukubaza ese nkawe
wifuza nk'umusore umeze ute uwo ari we wese ariko afite urukundo kandi ampereza time anazi ko kabisa ewana ankunze bitari bya bindi byo kubesha ngo yankundi iki oya uwo ari we wese kabisa ariko mwiza nyine tu mwiza gute ushaze kuvuga ubwiza wabugendeye kuki umuntu mwiza ese navuga gute nyine wo nabona nanjye umutima wanjye ukamushima ubwo azaba ari mwiza nk'uko mbibona ndabona nawe ugaragara ntabwo uri umukobwa mubi ubwo hari abantu bavuga ati njye nifuza ngo umusore muremure mugufi oya muremure of course umu ugusumba eh unsumba muremure ntabwo warongorwa n'umusore usumba oya ntabwo bibaho oya ya hari ikintu kibaho nanone mahoro hari abantu bajya avuga ubundi ubwo ibintu bya tatuwaje bivuga hiki umuntu ukizeho tatuwaje agaragara nk'ikirara kuri wowe cyangwa ni ubushake bwe nubwo ushobora kujajinga umuntu bitewe na tatuwaje afite ku mubiri nta mujajinga niba abikunze akayikunda ishireho icya mbere baravuga ngo icyo umutima wakunze gikore kuko ntuzagenda ugisha inama uzagisha inama umutima wawe icyo ukunze ugikore nta kiba tatuwaje nta cyaha mbona kuko ubundi tatuwaje ibinyuma ntago iba imbere anyways nitufashe ibiri ntuzaribwa n'imonyora n'umubiri mani ya nibyo koko rero dupfuburuza uzaribwa no icya mbere ni mu mutima kandi n'imana ireba mu mutima rero iyo tuvuge ngo ushobora kuba udafite tatuwaje ariko ukora ibyaha biruta wa muntu ukora ufite tatuwaje Okay, iyo bavuze Slay Queens bo bivugaho iki ni umwuga ubona ko ari uw'uburaya oya ntabwo ari uburaya Slay Queen none se Queen ngira ngo ni umu Queen nyine so rero aba Slay Queen n'aba bavuga ngo wenda ngo ni ndaya ahubwo nibo ndaya kuko umu Slay Queen ngiye uko mbibona wa mukobwa uzi kwikorera wambara neza ku mafaranga ye usibye ko buri muntu wese bamwita Slay Queen ya buri muntu buri mukobwa wese abonye yambaye neza wambaye mini wa usuko wambaye iki ngo uri umuslay queen wapi aba slay queen but anyways harabata biratandukanye nako njye ntacyambona iyo utari mu kazi utari mu myenda y'akazi ukunda kwambara ute njye imyenda yose amapantaro tukabutura dukanzu nyine ibintu bitanjene so as you see nari ngiye mu kazi ahubwo se ubundi uje ute mbonye gute ya ndakubonye nk'uko natangiye mbivuga ndavuga ni reka mvugisha uyu muntu ashobora kugira ibyo aganiriza abantu b'iwacu akagira na motivation zabaha imana irankunda cyane buriya niyo mpamvu ngo bonye ni ikintu cyo kugira vuba ko ndi gukererwa nari mfite flight ya saa tatu so I think amasaha ndi kubona agiye kugera kandi ngomba kuhagera mbere ariko gusa ikina intuza nabwira abandi bakobwa abahungu ni ukuri icyo nabashishikariza murebe akazi kabagira akamaro kandi akazi wanakatagoye flight attendant ni ukuri ni keza ntuzabishaka wanazambwira nge nzamubwira aho yanyura mahoro ndagira ngo tugende wenda tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu kugira ngo tukure kujye no mu kazi mu kazi kawe ka buri munsi ndabizi murara amajoro mugenda ahubwo baranantunguye nari ndyamye hari umwana twa dufitanye kujya muri gym ewana mbonye fone bampamagaye ngo mfite flight yo kugenda yo kuva hano ugenda muri Arizona Arizona mva Arizona njya Miami ngo nzahava naho njya muri Philadelphia ahubwo abatuye muri iyo migi ewana mu micumbi imyapa ubwo ni ubwo uko bari bureba kino kiganiro ngira ngo baraza wenda kuguhamagara ndagira ngo wenda sinzi hari akabazo k'amatsiko nkunze kugira ni nk'iki kintu cyakubabaje mu buzima cyabayeho cyambabaje ntakirambabaza ko njye ubundi mpora nishimye nseka ko sinkunda ibintu bimbabaza njye mba nishimye ubundi niyo ikintu kije ndabyirengagiza
nagomba shaka ikintu kin stress. Ubuzima bwo muri Afrika nabwo bwigeze gukoraho. Reka reka. Nari umwana ntago nari kumenya ngo bijyahe. Nagira ngo wenda dusoreze ahangaha. Hari akantu nshaka kukubaza turi buze gukoraho kugira ngo mbere yo kugenda, ariko ndagira ngo noneho ufata umwanya wawe niba hari n'ikibazo nibagiwe kukubaza cyangwa se niba hari n'ibintu ushaka kubwira abantu muri rusange. Umwanya ni wawe, ariko hari n'umuntu nigeze kubona akora ibintu bya modeling. Musa, ya ni wowe exactly, ahubwo ndabona ari wowe nkurikije n'amazina nabonye. Uracyabikora ibintu bya modeling? Narabikoragaho ariko narabiretse. Ako nabyo yewana nabyo sometimes ndabikora iyo ntari muri aka kazi. Nabyo njyayo kubikora ubwo iyo none ndi mu kazi mba mbiretse, ariko ndabikora ntago modeling ntago burajyayo everyday. Hari igihe ubonye nk'abantu uvuga ati wenda mufite show ahantu ukagenda ukamodaringa, ntago ari buri munsi. Ariko kano kazi ngakora buri munsi, ari ngiye mbaye ndi mu rugo ndyamye nkumva barampamagaye ngo saa kumi z'ijoro za mu gitondo ngo mfite kugenda nkagenda. Nk'ubu vrema pe nari ndyamye ntabyo narinzi, so niteguye vuba vuba. Tugire kuri modeling, ubu ngubu umuntu ushaka kugushyira nko muri nko muri clip y'indirimbo wajyamo? Ewana cyane najyamo. Okay, ngaho mbwira, ubu Rwanda yayifuje kuguha akazi nk'umunyarwanda wa mbere, umunyarwandakazi wa mbere njyewe mbonye ukora akazi ko mu nda ajya kuba hotesi hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubu igihugu cyawe kikwifuje nka Rwanda bakakwifuza yuko wenda wabahagarara cyangwa se ukajya gukorayo wakorayo? Cyane na biterwa anyways n'umushahara ba memba, kuko ntago mbizi ko hano bahemba kusa. So iriya rero ntago nzi ko bazajya bamemba kusa, bemeye kumemba kusaha cyangwa bakambwira amafaranga bamemba nkabona rutaya hano ewana najyayo, kuko ni igihugu cyanjye kandi mba numva ninashaka n'umugabo nzajya guturayo. Abantu se bumva bacinye ry'abandi ngo nibaze nibajye Burayi gushaka ubuzima, icyo kintu nagira ngo ukigarukeho, nibyo koko umuntu yakwiye kuguma muri Afurika kubera ko hano ngo hari utuzi ngo tuvunanye ngo abantu babaho ku madeni? Oya, abantu babivuga baba babeshe, kandi abantu be kuzajya baca intege bajya bavuga niba ari bwo buzima babayemo bajya bavuga bwabo bareke. Igihugu ni cyiza cyane cy'umutekano, abantu ufite gukora ikintu cyose ushaka, ahubwo njye abashaka kuza nibaze kabisa. Okay, reka rero ikibazo cyanjye nzajya mvuga ibintu bibiri, mu bintu bibiri nzajya mvuga uzajya usubizamo kimwe. Ariko mu kubikora nimvuga wenda nshobora kuvuga ngo umwembe cyangwa ipapayi, wowe ugahitamo kimwe, ariko nutinde ku buryo mu gusubiza kwawe nurenze amasegonda abiri utarasubiza. Ya, umbabariye kuba nkutindije ako kantu bakita TikTok challenge, nkunda ahanini kugasoresha ama interview. Ndagira ngo noneho niba witeguye twagenda. Papa cyangwa mama? Watinze navuze yuko utagomba kurenza amasegonda abiri. Okay, reka dutangire. Ni ukuvuga ngo nurenze isegonda rimwe utarasubiza. Papa cyangwa mama? Mama. Icyayi cyangwa igikoma? Igikoma. Mahoro cyangwa peace? Peace. Karisa cyangwa Mugisha? Bombi. Those are my brothers. Uratsinzwe, uratsinzwe kuko wagomba kumbwira kimwe kubera ko ntabwo uzi impamvu mvuze abo bantu babiri. Okay, Mugisha. Karisa. Reka tugushimire cyane, watsinzwe. Uratsinzwe. Dukomeze. Uracyari tayari? Oya, ni sangapi subundi? Aha, The Ben cyangwa Medi? Medi. Okay, reka tugushimire cyane. Ukunda ni wowe muhanzi ukunda mu Rwanda? Mu Rwanda nkunda ari na Gahongayire, ahubwo uzamubona azamusoze cyane, azamuhe nimero yanjye. Nihe ndirimbo yari na Gahongayire ukunda? Ntuza ndanyuzwe. Ndanyuzwe pe. Ndanyuzwe cyane. Wabyakira ute se ndamutse muhamagaye mukavugana? Ntabwo nisuko byashoboka ra. Ari na Gahongayire wana ndamukunda kandi ijya umwumugisha. Shout out tuhari na Gahongayire kabisa.
Okay. Ni umumama mwiza arihangana agira urukundo.